guhaye ikaze mu kiganiro Ejo Heza. Iyi ni Isango Star TV ukomeje gukurikirana umwanya w'ikiganiro nyine Ejo Heza. Mu kiganiro Ejo Heza ni ikiganiro dusura abantu batandukanye bafite ibyo bakora bitandukanye, ariko ikiba kigamijwe n'ukora ibyo bakora umumaro bifitiye abatura Rwanda. Turi mu mujyi wa Kigali, tukaba duherereye mu karere ka Gasabo, aho tugiye gusura ikigo cyitwa Aroma Gram Limited. Tugiye kumva rero muri Aroma Gram Limited ibyo bakora umunsi ku munsi. Cyane nicyo tujye kugarukaho turi kureba se ni gute umuntu yabaho neza. Iyo ubaho neza nta kabuza wubaka ubuzima bwawe. Iyo ufite ubuzima bwiza ujya mu kazi ugakora, ugashaka amafaranga, ukubaka nyine ubuzima bwawe, ukubaka ejo heza hawe kaba heza, nyine ukubaka ejo hazaza. Ntabwo wakubaka ejo hazaza udafite ubuzima bwiza. N'igihugu kugira ngo kigire ejo heza hazaza nuko abaturage bacyo baba bafite ubuzima bwiza. Kugira ngo byose rero ubigereho nuko nyine hari ibyo wakoze kugira ngo ubashe kugira nyine ubwo buzima bwiza. Nyine ngo muri iyi minsi usigaye ubona abantu bageze mu myaka y'ubukure, ubwo umuntu hejuru y'imyaka 45 basanga ageze igihe cyo guhura n'uburwayi butandukanye. Biterwa n'iki? Ibyo bituma na bwa buzima bwe nyine butakomeza kuba bwiza, ngakomeze kugira nyine ejo heza. Ukabona umuntu w'umusore ufite imyaka 35 afite uruhara. Muri iki kiganiro tukaba tugiye kuganira na Anike Umutibagirana, akaba ari umuyobozi wa Aroma Gram Limited. Bakaba bafite ibyo bakora bifasha abatura Rwanda kubaho neza. Kwa neza twagarutseho mbere tugitangira ikiganiro, byagufasha yo kubakana n'ejo hazaza nyine hakaba heza, kuko wagize ubuzima bwiza ugakora ufite ingufu ukubaka ejo hazaza hawe hakaba heza. Mu kiganiro Ejo Heza kadukurikire Anike adufashe gusenga kuri insanganyamatsiko tureba se ni gute umuntu yakwatse ubuzima bwe bukaba bwiza bikamufasha kubaka nyine ejo he akaba heza. Kadukurikire Anike mu kiganiro Ejo Heza, akaba ari umuyobozi wa Aroma Gram. Nk'uko bivuze, muri iki gihe kuramba byo biragoye. Umuntu agira imyaka 30 ukagira ngo afite imyaka 40 cyangwa 50. Ni ukuvuga ngo iyo urebye neza usanga akenshi biterwa n'imirire mibi. Icyo ni ikintu cya mbere kandi cyo iyo urebye neza giteye ikibazo muri iki gihe cyane, kuko nk'iyo turebye usanga abantu bo hambere umuntu yagiraga imyaka 40 agikomeye, hari n'abagiraga imyaka 100, hari umuntu usanga ngo nyogokuru yagize imyaka 120. So ibyo byose rero usanga byaragiye bihindagurika bitewe n'uko iterambere riza. Dukoresha iterambere, aho umuntu yumva kurya ibishyimbo ari byo mu cyaro, akumva ko kurya ibijumba ari byo umuntu ukennye udafite ubushobozi bwo kugura amavuta y'ifiriti. So niyo mpamvu usanga abantu mindset zarahindutse, bumva ko civilisation cyangwa iterambere cyangwa gusirimuka ahubwo ari ukurya ibyo bintu tutari dusanzwe tubona. So usanga rero ibi bintu tutari dusanzwe tubona by'amafiriti, amamayoneze, umuntu akagenda akamara umwaka cyangwa amezi angahe atararya imboga rwatsi. So ibyo byose nibyo byagiye bigabanya abasirikare b'umubiri, bigenda biteza ibibazo mu mubiri. Usanga amakanseri hambere zari nkeya cyane, ariko abantu benshi barimo gupfa bishwe na kanseri. Abantu benshi barimo kwatakwa n'amadiabete, barimo kugenda barwara indwara zitandukanye, imivuduko y'amaraso. So izo ni indwara zitahozeho, nubwo zari zihari ariko ntago zari nyinshi cyane nk'uko usanga ubu ngubu bimeze. So ikintu cya mbere cy'ingenzi kandi cyo kwibandaho ni imirire mibi. Ari nayo noneho byakongeraho na stress dusigaranye, imikorere yarahindutse, abantu bakoresha umutwe cyane kuruta uko mbere wasangaga ari imirimo y'amaboko henshi, guhinga, kuragira. So ibyo nibyo bintu usanga
bigenda noneho binaniza umubiri, uko umubiri unaniwe ni nako ushaka kwirwanaho ukaba izo ndwara zawufata byoroshye. Muri make ibyo ngibyo nibyo bintu by'ingenzi kandi biteje ikibazo muri iyi si mu Rwanda gusa. Hari ikindi kibazo ko basanga umwana umuje n'imyaka 35 afite uruhara byo bitogura n'imirire cyangwa uruhara buriya hari genetique aravuga kuba wenda mu muryango w'iwanyu mukunda kugira uruhara cyane ariko iyo niyo myumvire abantu twese dufite. Ariko nanone iyo urebye neza usanga uruhara ubundi ruterwa n'iki? Uruhara ruterwa keratin proteins nkeya mu mubiri. Ayo ni amaproteine y'umusatsi. Iyo yabaye make cyane uruhara ruraza, umusatsi uragenda ugashiraho. So kugira ngo abe make rero biterwa n'iki? Ni ya mirire mibi. Ni kwa kurya ibiryo bidafite za proteine. Ni kwa kutiyitaho ugasanga umusatsi umuntu amaze, cyane abagabo cyangwa abasore na burya abakobwa bakunda kwiyitaho, ariko usanga umuntu amaze ukwezi atarakoza amavuta mu musatsi. So ibyo byose umubiri ni ukwiyitaho, nk'uko utunga imodoka ukamenya ko umena amavuta ya vedanje wongeresha umwuka mu mapine. So n'umubiri ukeneye uwiteho buri munsi kugira ngo n'ikibazo cyendaga kuza ahubwo gicika intege. Abantu kububona umuntu w'imyaka 20, umuntu w'imyaka hari n'aba 18 agiye akazana uruhara, cyangwa ugasanga umuntu yatangiye kuzana amabara mu maso, uzakunda kubibona ku bantu bageze mu myaka 30, cyangwa umuntu amaze kubyara nko 29 gutyo. So ibyo byose akenshi usanga ibibazo by'uruhu, ibiheri, kugira uruhu rudasa mu maso, gucika umusatsi, kuzana urwo ruhara, kubyibuha ugasanga umuntu arabyibushye as no one's business, umuntu ageze mu 120. Kiriya ni ikibazo gikomeye cyane, ariko ugasanga intandaro yacyo ni imwe, ni imirire mibi. So muri Aromagram ikintu dukora ari naho ibyo bibazo byose byatumye dushaka kuvuga niki twafasha abantu. Buriya nkuko wabivuze, ubuzima ni investment. Nkuko twatangiye tubivuga, utariho ntago wakora ako kazi, ntiwagakora, abo bana ntiwabarera, ibintu byose ukora bwa buri munsi ntiwabasha kubikora udafite ubuzima. So niyo mpamvu muri Aromagram icyo twakoze ni ugushaka niki twafasha abantu, abanyarwanda muri rusange cyangwa abantu bose bafite ibibazo byerekeranye n'ubuzima, bafite ibibazo byerekeranye n'umubyibuho ukabije, ibibazo by'uruhara, ibibazo byo gucika umusatsi, ibibazo by'uruhu rubi. Buriya na confidence irabura iyo uzi ko utari murasa neza. So niyo mpamvu twebwe twifashisha ibihingwa by'umwimerere, ko produits zacu zose zikomoka ku buhinzi. Usanga nimba ari amavuta, dufite amavuta meza cyane akozwe mu buki yo kwisiga. Nimba ari icyayi cyiza, nimba wamaze no kurya iyo firiti, icyo cyayi kigufasha muri digestion, mu buryo noneho igogora rikora neza, ku buryo ayo mavuta kugira ngo agende yicare ku nda umuntu afite inda igera hariya, ahubwo abashe gukora, abe energy, abashe kugira akamaro akora mu mubiri, ave mu mubiri, imyanda yo mu mubiri isohoke. Usanga dufite programme ya detox, ariyo programme ifasha abantu tukabigisha kurya ni gute warya ibintu byose wifuza ariko ukabaho neza, ugakumira za ndwara zose twavuze zirimo ziragenda zidutwarira abantu dukunda. So no kuvuga ngo rero muri Aromagram si ukuguha ibicuruzwa byacu gusa, ahubwo ni no kugufasha kubisobanukirwa, gusobanukirwa uburyo wabaho mu buzima busanzwe, ukabaho neza kandi ntugire ikibazo kindi. Dufite amavuta meza yo kwisiga, dufite amavuta y'uruhara ku buryo umusatsi wongera ukamera neza, dufite amavuta afasha ibyo biheri biva ukagira uruhu rwiza. Kaburana biragoye kubona umuntu wavukanye igiheri, ntibibaho, ntabwo bavuga ni karemano. Izo zose ni indwara ziba zaraje kubera kuba mu isi, kubera uburyo ubaye muri iyo si n'uburyo ubayeho mu buzima bwawe bwa buri munsi. So muri Aromagram nibyo tubafasha muri rusange, uburyo wakoresha ibintu biri organic cyangwa biri naturel ariko ukagira ubuzima bwiza, kandi izo ndwara zose zirimo kwaduka
ugacukubiri nazo. Yaba umuntu wese winjiye ahangaha cyangwa ahandi hantu hose ubonye igicuruzwa cyacu, uzirebye usanga abantu bishyizemo ko ibintu byose biri made in Rwanda ari ibintu bibi, ari ibintu bisa nabi. Nimba uvuze ngo aya ni amavuta ameze umusatsi, ngiyo ni imiti, ngo mumpe ya miti yanyu inanura. So mu by'ukuri kunanuka ntabwo ari magic, ntabwo ari imiti, ntabwo turagura ahubwo mu bimera. Nimba tuzi urugero, dufata urugero rufatika, ubonye amavuta yacu meza ya avocado oil, ubona amavuta ya karoti. Aya ni amavuta meza yo gutekesha kandi ukarya ibiryo byiza. Ayo mavuta yageze mu mubiri ntago ateza ibi bibazo byo kugira imyanda mu mubiri, ibinure, amatoxins, ahubwo ahinduka energy, ukagira imbaraga kandi wari ibiryo biryoshye. Avoka twese turayirya, ariko nawe uhita wumva nimba ava kuyirya ukumva iraryoshye, amavuta yayo yaba ameze gute? Nimba karoti ari nziza, tuzi ko zikungahaye ku mavitamine runaka, ese uretse kuhekenya karoti gusa cyangwa kwiteka mu biryo, amavuta yayo yaba ameze ate? So ni ibyo ngibyo tugenderaho, dukoresha imbuto, dukoresha imboga, dukoresha ubuki. Wabonye ubuki, dufite ubuki bwiza cyane, ariko ni bimera, ni ibikomoka ku bimera twebwe twongerera agaciro ibiva ku buhinzi. Bikorerwa mu Rwanda, yego uruganda ruri inaha. Twebwe icyo dufasha Aroma Glam ikikora ni ukubigeza ku baturage, ni ukubasobanurira, ni ukubaha inama z'uburyo byakoreshwa, kuko buriya tugiye mu bintu biri naturel cyangwa biri organique, usanga produit imwe ifite akamaro nka 7 kandi n'ibintu byumvikana. Nimba urya avoka ukayisiga ukayishyira mu misatsi, nta kintu yakwangizaho kuri aho hantu hose baba bayikoresheje. So nicyo dukora, dufata ibiva ku buhinzi tukabyongerera agaciro, bikabyara amavuta cyangwa bikabyara icyo cyayi cyangwa bikabyara izo sabune. Kuko usanga nko mu ruganda ibyasigaye byose nibyo dukoramo amasabune, kuko ni recycling, ni zero waste, nta waste tugira. Ni ukuvuga ngo umuntu wese ni yamyumvire nkomeza kugarukaho, kuba tutarasobanukirwa ibintu neza. Ariko iyo urebye usanga, reka dufate urugero rw'isombe. Abanyarwanda twese turya isombe, umuntu wese wo mu Rwanda azi isombe. Kuki isombe? Kugira ngo wumve ko irira umwimerere, udafata ariya mababi ngo aba ariyo uhekenya, sibyo? Ahubwo ukabanza ukayisekura kugira ngo ibe isombe. So ni ukuba wabanje gusekura isombe ntibivuze ko itakira umwimerere, ahubwo aho itaba umwimerere ni mu gihe ya sombe wafashe ibindi bintu bitandukanye n'isombe ukabivangamo kugira ngo ibashe gutubuka. Ariko inganda zose si ibyo zikora. Niyo mpamvu wumva ngo hari uruganda rukora organic product, hari uruganda rukora amavuta runaka yandi arimo amaside, bakanabyandikaho nga seeds runaka. So aho niho bitandukanira. Twebwe turimo gukora iya avoka, urugero waruvuze Origene, niyo duheraho, ni ya mbuto, ni rwa rubuto ya avoka ihiye. Turayifata tukayumisha, twarangiza tukayipressinga, amamashini ya pressing amavuta, hanyuma igakamuramo ya mavuta y'avoka. Nta bindi bintu tuvangamo, nta kindi, ni wamwimerere ko niyo uyiriye wumva ko ari avoka uri murari. Ni ukuvuga ngo produit ya Aroma Glam ahantu wayibona hose iriranga, turetse kuba ari nziza cyane, no ku isura biragaragara. Ariko hari ikirango cyitwa Kaso, cyanditse Kaso mu ibara ry'umutuku, muraza kuribona. Ni kuri buri produit ya Aroma Glam hariho iyo brand, ni brand yitwa Kaso. Ahantu hose uzabona igicuruzwa cyacu, amavuta yo kwisiga, ayo guteka, icyayi cyo kunywa, imbuto, tugira amashia seed, aho hose usanga handitseho Kaso, uzamenya ko ari Aroma Glam. Ikindi uhita uduhamagara tukabasha kuguha ubufasha bukurikira. Aroma Glam kuba tumaze imyaka 2 dukora, tubarizwa hano mu Rwanda. Kuba iyo myaka ishize tugihari, nuko mu by'ukuri tubona ko iba ari ibintu abanyarwanda bakeneye. Si n'abanyarwanda gusa, kuko dufite n'abanyamahanga benshi, kandi ubona produits zacu zagiriye akamaro. Aho umuntu ubwe atanga testimony akavuga ati uruhu rwanjye rwarananiye, namaze imyaka 20 kuva nashaka umugabo, nabyo umwana wa mbere bitabyanga, nagerageje kujya hanze. Dufite cases nyinshi nk'izo
aho usanga umuntu ururwaye rwaramunaniye complètement, aho yakoreshaga n'ubundi produits chimiques kandi n'ubundi uruhu ruba rwarangijwe na produits chimiques. So ugasanga umuntu ari gushakira umuti w'ikibazo aho utari. So icyo Aromaglam ikora, produits zacu zose twazikategorije cyangwa twazigabanyijemo gatatu. Dufite programme 3 z'umwihariko. Iya mbere ni skin treatment, ariyo kwita ku ruhu, aho tuguha amavuta meza y'uruhu. Tugira aloe vera, tugira kasogeri, tugira shea butter, cocoa butter, tugira amavuta menshi na bitewe na skin yawe n'uruhu rwawe, tuguhitiramo amavuta meza ajyanye n'uruhu rwawe. Iyo ngiyo ni programme ya mbere twabikuyemo, ariyo yitwa skin treatment, aho tugukurikirana tukamenya ese nimbuje nkakubwira ati amavuta akozwe mu gikakarubamba na amavuta meza cyane yakugira akamaro ku ruhu, tukanagukurikirana tukamenya koko byo bindi twakubwiye nimba byarabaye impamo. Ese koko amavuta yakugiriye akamaro? Ese wayakoresheje mu buryo bwiza? Wagiye ukurikiza inama uko zari zimeze? Ni nayo mpamvu iyo turi muri skin treatment nk'abantu bafite ibibazo byihariye, harimo ibiheri, harimo kugira amabara mu maso, harimo kumuruhu cyane cyangwa kugira amavuta menshi mu ruhu, aho ngaho hari treatment nyinshi twifashisha, aho dukoresha ama face mask. Ama mask ni ibintu muri biri organic ubona. Dufite rice powder, ni ifu y'umuceri, umubwiye ngo genda uyivange n'urunyanya already now urabimo kubyumva ko iyo ni proteine y'uruhu. So muri make kugira ngo ntaza kukubwira ibintu ukagira ngo ni maji, nguhe nk'urugero, umaze ukwezi kose urya umuceri gusa, byagenda gute? Utangira gushishuka intoki, abenshi babyimba n'ibirenge, niho haba cyangwa za obese zikaza. So niyo mpamvu n'uruhu kurumaza ukwezi urugaburira ikintu kimwe, nta kuntu urwo ruhu rutasaza, nta kuntu urwo ruhu rutarambirwa icyo kintu. Niyo mpamvu rutangira kureyajisa rukwereka ko rwarambiwe, rurananiwe, rukeneye kurya. Iyo turimo gukora skin treatment ni ukugaburira uruhu, hari ama mask menshi twifatisha, harimo coconut oil, n'amavuta meza cyane atuma ugabanya amavuta mu maso. Umuntu ufite ikibazo cy'amavuta menshi mu maso, ku muntu ufite ibiheri, coconut oil tumubwira uburyo n'ikindi kintu yaba yayivanga mu rugo dusanzwe dufite. Ushobora kuba ufite ubuki, ushobora kuba ufite indimu, ushobora kuba ufite isukari ukikora scrub yo mu rugo. So ibyo ni ibintu bisanzwe dufite mu buzima busanzwe turya ntitumenye ko hari ikindi byadufasha. So muri skin treatment niho dutanga inama z'ikintu wakora kugira ngo uruhu rwawe rwongere rube umwimerere nk'uko wahoze. Hanyuma skin treatment yo tukiriho niho haziramo n'umusatsi, ayo hair treatment, kwita ku musatsi. Ese ubundi ukubera iki umusatsi upfuka? Ni uko umusatsi uba utagishaka kuba ku mutwe wawe, ahubwo ni uko umusatsi ugira inyota, ukagira inyota ugacika. Cyane cyane abadamu n'abagabo bajya babikora, gusuka, ufashe umusatsi urawuboshye, nta proteine n'imwe iri kwinjiramo kuko uraboshye. Nta mazi ushyiramo amazi amezi 2 udakaraba mu mutwe, nta mavuta usigamo, uwo musatsi wagira resistance imeze gute? So nicyo nkubwira muri treatment ikintu dufasha ni ukwita ku mukiriya wacu, tukamusobanurira ibyamufasha, ibitamufasha, ibyamwangiza. Ese ni gute yakongera akagarura ubuzima bwiza? Ni gute umusatsi we wagaruka? Ni gute uruhu rwe rwagaruka? So aho niho twifashisha amavuta yacu ya beeswax, ni amavuta meza akozwe mu buki. Tugira ama castor oil, ni amavuta ava mu bibonobono, abantu benshi barabizi ariko ntibazi ko bivamo amavuta. Tugira ama cocoa butter, ni amavuta yo mu musatsi. Tugira anyways nayo iri akaroti nakubwiraga yo kurya, ni nziza cyane mu musatsi kuko uyikoresha nka mask. Na voka isanzwe buriya hari ukuntu yikoramo vitamine, voka ugashyiramo igi, iyo ni vitamine y'umusatsi. Ni ukugaburira umusatsi, ni ukugaburira uruhu. So ibyo byose nibyo muri Aromaglam dufasha abakiriya bacu kugira ngo babone ibyo twabasezeranyije. Tukiri kuri programme zacu, wabonye nagusobanuriyeho programme ya detox, aho dufasha abantu bafite ikibazo cy'ibiro byinshi. Buriya kugira ibiro byinshi ntago ari inyama ziba zarabaye nyinshi, ahubwo ni ibinure biba byariyometse ku nyama. So icyo dukora ni iki? Ibinure ni imyanda, ni imyanda biri mu mubiri.
ni amatoxins bishobora guterwa na stress, bishobora guterwa n'iyo mirire mibi, bishobora guterwa n'amavuta menshi wariye. So iyo bigeze mu mubiri, umubiri ntububikeneye, urabisitoka ahantu. Aho niho uhera umuntu, ukabona umuntu afite inda nini, umuntu arabyibushye, buriya igice cyo kunda nicyo gice imyanda yisitokaho cyane cyane. So aho niho tubafasha muri programme yacu ya detox, aho tubaha iminsi 10. Detox ikorwa rimwe mu mwaka, ni iminsi 10 gusa tuguha, tukaguha produits zacu harimo detox tea, ni icyayi cyiza cyane, usanga ingredients zirimo n'undi ni ibintu dusanzwe tubona na hibiscus, ni ginger, ni black tea, ni stevia. So ni ibintu dusanzwe dufite, ariko bitewe na measurement tuba twashyizemo kikabyara icyayi cyiza kandi cy'umwimerere. So muri iyo programme turaguha umuntu gukurikirana mu gihe cy'iminsi 10, ku buryo iminsi 10 ishira rwose ufite resultat wifuza. Nuko abantu bakunda shortcut bakabyita kugabanya ibiro, ariko muri make no gusukura umubiri, no gusukura umubiri, ahubwo resultat zikaba kugabanya bya biro. Hari abantu benshi batewe ipfunwe n'amaribori. Amaribori yahoze ari uburanga, ariko kuri ubu ngo abantu basuje gusobanukirwa ko ari indwara, baje gusobanukirwa ko biteye bidasa neza ku mubiri w'umuntu. So umuntu wese ufite icyo kibazo ushaka kuyakuraho, tugira amavuta meza y'amaribori rwose ugasigaho, umubiri ugasubirana. Kuko usanga nk'iyo umuntu yabyaye kubera stretch y'umubiri, amaribori araza. Iyo wabyibushye ni uruhu stretch, ni uruhu rw'istretchinga rugakweduka, hakazamo turiya dukato, niyo maribori ubundi muri make. Urebye akenshi usanga iyo umuntu yazanye igiheri, ajya muri farumasi akagura agakreme runaka, akagishyiraho mu gitondo nimba ari uko afite, akagenda asa neza. Ariko uko iyo burangiye nyuma y'icyumweru cya giheri kizana 2 cyangwa 3. So impamvu duce muri izo process zose, kukwigisha amaske, tugafata uko kwezi cyangwa ibyo byumweru 3 ukora izo maske, tugukurikirana, tuguha amavuta, si uko tutazi ko hari uburyo igiheri cyagenda mu minsi 2, ahubwo nuko tuba tudashaka ko cya giheri kizagaruka. So niyo mpamvu dufata uwo mwanya wo kugira ngo dukumire iki kibazo burundu, tukirandure. So umuntu wese twakoreye treatment cyangwa twafashije bitewe n'ikibazo runaka, icy'uruhu se, icy'umusatsi, amaribori, inkovu, scar removal nazo turazigira. So uwo ntago biba bizagaruka. Icyo dusaba ni patience, kuko ushobora kumara bitewe n'uruhu rwawe ukwezi, hari umara ibyumweru 3, hari n'umara amezi 2. So iyo dukoresheje ibintu biri organique, ukoresha ibintu biri naturel, ntago cya kibazo cyongera kuza. Kereka wongeye ukaba comfortable, ukasubira muri comfort zone yawe, ntiwongere kwiyitaho, ntiwongere kwisiga, ntiwongere kurya neza, niho ibyo bibazo byongera bikagaruka. Ariko iyo ukurikije inama tuba twarakugiriye, ibyo bibazo rwose nta na kimwe cyongera kugaruka. Aroma Glam nkuko nabivuze mu myaka 2 tumaze dukora, ntago direct twaje ngo wabonye dufite produit nyinshi cyane. Produit zigera kuri 25 cyangwa 26. So izo zose ntago zaziye rimwe, ahubwo abakiriya bacu nibo bagiye icyo badusaba. Umukiriya akubwira ati se ko nshimye umpaye amavuta meza, aya mavuta rwose nyagiyeho, ari ibintu biri, ari amavuta ari naturel, ari organique, nayakunze, akaba ari no kumfasha, ni gute ndongera nkisiga ya sabune irimo produit chimique? So icyo gihe tukabona ko cyakoze abakiriya bacu nubwo bafite ikibazo runaka, amavuta yacu akaba ari kubafasha, bakeneye isabune. Iyo sabune nayo tukayibegereza, ugasanga umuntu nubwo asa neza ku ruhu, ariko tuvuge nk'ikibazo ku bantu bagira allergies menshi ya allergy, usanga kugira ngo tumufashe tuvure uruhu rwe duhera imbere, ariho tubanza gusukura. Hari igihe haba ari imyanda yo mu mubiri iri gutera uruhu gusa nabi, aho ngaho niho detox program izira. So kugira ngo ni gute twafasha wa mukiriya wacu, ko usanga nimba buriya abakiriya bacu mwaduhundi, usanga dufashije uyu mudamu, afite umudamu w'inshuti ufite ikibazo runaka, nawe tukamufasha, ariko kubera umubiri we wenda agira amareriji menshi, gukira ntibyihute nka wa wundi. Sari kuvuga ni kubera uriya byagenze neza, ngiye ntibigende neza, nuko mutankurikirana neza. Oya,
ahubwo iyo mpamvu twagiye twintroducinga produit nyinshi kugira dufashe umuntu wese n'ikibazo afite. Nimba ari ikibazo cy'uruhu ariko ruterwa n'imyanda iri mu mubiri, ubanza ukoresha icyo cyayi cyacu, ukoresha izo mbuto zacu, ukore iyo program yacu, hanyuma ubashe kugira resultat wifuza ku kindi kibazo wari ufite. Ubu ngubu tumaze gukorera abantu barenga 500, hagati ya 500 na 600, kuko usanga buriya produit yari nziza irivugira, ntago ari ngombwa ngo ufate mikoro ujye mu muhanda, ahubwo umukiriya wayikoresheje yikunze abwira mama we, abwira inshuti ye, abwira umugabo we, abwira uwo bakorana. Nuko twagiye twaguka, tugenda twongera produit bitewe n'isoko rihari, bitewe n'ikibazo kiri muri community cyangwa muri society, bitewe n'ikibazo tuzaniye igisubizo. Kuba abantu muri rusange cyangwa abanyarwanda organic product cyangwa ibihingwa by'umwimerere bikomoka ku buhinzi batarabyumva neza, usanga tufate nk'urugero rufatika. Iyo ugiye mu bihugu byo hanze za Amerika zahe, usanga amahamba agaciriritse ari ibiryo by'abakene. Iyo ugeze inaha umuntu wasohokanye undi yamugurira hamburger. So usanga hariya kubona imbuto z'umwimerere ziri fresh bihenze, uburyo umukire yirira imboga, yirira imbuto, yirira amasalade, mu gihe inaha umukene ari ubirya. So no kuvuga ngo iyo mindset ni ituma umunyarwanda naza agasanga hano hari produit nkamuganga ya mavuta, iki cyayi cyatuma utibiro, we yumva ko ari umuti wo gutibiro. Kandi muri make logically behind nuko icyo cyayi kigenda kigafasha igogora, kigenda kigasukura imyanda, kigenda kigadetoxinga umubiri, hanyuma iyo myanda ivuyemo ibiro biragabanuka, kuko urumva hari ikintu kiba cyavuye mu mubiri. So no kuvuga ngo turimo gukora uko dushoboye kugira ngo tubashe kubasobanurira, kuko nimba wumvisha umubare tumaze kugeraho abakiriya ni umubare mwinshi cyane. Ibyo byose biterwa na awareness, ubukangurambaga tugenda dukora kugira ngo abantu babashe kubisobanukirwa, babashe kumva. Umuntu uramubwira nge nisiga amavuta y'Iburayi gusa, nge ntago nakwisiga amavuta yakorewe mu Rwanda. So ariko iyo umaze kumusobanurira neza ayo mavuta yo mu Rwanda uko akoze, ikirimo, akabihuza nuko nimba ari ubuki asanzwe burya mu rugo, twateye imbere dufite ama smartphone, yajya kuri internet akabireba agasanga ubuki bufite akamaro karenga 40, atangira kuyizera, bitangira agerageza. Bose bitangira ari kugerageza, iyo mufashije aragaruka, iyo mufashije abwira mugenzi we. Nuko tugenda tugenda tugerageza guhindura imyumvire y'abantu, cyane cyane ababashije kutugana, aho tugusobanurira buriya n'ibintu bitangaje kuba umuntu adahita byumva. Umuntu wo hanze ntuzahana ayo mavuta yakorewe, ntuzi icyo yashyizemo, ntuzi ese testing igerageza irikorewe ku muntu ufite uruhe ruhu, wenda yaremewe abantu b'inzobe gusa, yageze ku muntu w'umwirabura arwara ibiheri. So ibyo byose ni ibintu byo kubanza kumvisha umuntu, ukamusobanurira kugira ngo agire ubumenyi buhagije abigiraho. Aroma Glam wifuza ibicuruzwa byacu cyangwa ushaka kutugana, wadusanga ubu kugeza ubu dufite ama branch 3. Hari imwe iri Gisimenti hano imbere yo kwa Rando hejuru ya KSB Bank, hakaba indi branch yakiba mu mujyi mu nyubako ya Chic muri floor ya mbere opposite na KT Radio. Hanyuma tukagira indi iri Rubavu mu mujyi hariya hagati, naho hageze watubwira tukakubwira aho bisanga. Ariko bitavuze ko twari mise abari za Nyamasheke, abari Gitarama, oya, ahubwo ahantu hose waba uri uraduhamagara. Ikoranabuhanga ryaraje, ushaka kutwandikira kuri email, ushaka kugura kuri website yacu tukabikugezaho. Uri mu ntara ikuriye, uri muri Kigali turakwisangira aho uri, twohereza umuntu akabigusangisha aho uri hose. Hanze dufite abanyamahanga benshi, kandi bakunda ibintu byacu. Dufite abakiriya muri France, hari ibyo twohereje muri Canada,
dufite ejo bundi mu cyumweru gishize bajyanye ibintu muri Egypt, so turi kugenda twagura no muri Belgique dufite twajyanye yari amavuta yacu ya Beeswax, so turi kugenda twagura ku buryo umunyarwanda cyangwa umuntu wese aho akenereye ikintu cyacu yakibona kandi mu buryo bwihuse. Ufite ubuzima bwiza agera kuri byinshi kandi atera imbere. Urwaye ntiwajya ku kazi, niko twahereye tubivuga twerekana ko ubuzima ni investment, ni nayo moto ya Aromagram. Ni gute umuntu yabaho kandi akabaho yishimye. Nanone kuza umuntu ukamubwira ngo sinatanga inama ngo genda amafiriti yose ugendere kure, oya, ngo mayoneze ntuzosubire kugura, oya, ntago ariyo nama nabagira, ahubwo ikintu cyose wishimiye wakirya. Ahubwo ukiriye sangahe, ukiriye ute, ese nyuma yo gukirya uriye iki cyangwa ukoze iki. Twese tuzi akamaro k'amazi, ariko muri make bwira umwe amazi angana iki. So ikindi kuvuga ngo umubyibuho ukabije si wo uba udafite ubuzima bwiza gusa, ushobora no kuba unanutse udafite ubuzima bwiza, ibyo birashoboka cyane. Ahubwo no kuvuga ngo ni gute ubayeho, ko nanone ntago natanga inama ngo abantu mwese mugende mungane nanjye, oya, ahubwo umuntu ku giti cye, nkuko wita ku kazi ukamenya ko saa 2 ubyuka ugakaraba ukajya mu kazi, ukamenya ko ugomba kumenya ko umwana wawe yariye, banza nawe wimenye, umenye uti mbayeho nte, ndarya iki, ese nimba nari ifiriti ndanywa amazi angana iki, ese ifiriti wayirisha imboga, ese nijoro na yahe masaha yo kuriraho. Urebye muri make inama ya mbere nagira abantu no kwikunda, ukikunda ugashaka kwimenya, ukikunda ugashaka kubaho neza kandi mu buryo busa neza. Iyindi nziza cyane nabagirenzeho no kugana Aromagram tukabitaho. Turacyari mu kiganiro Ejo Heza ni Isango Star TV, ugikomeje gukurikira nyago umaze kwiyumvira nyine Anike Umutibagirana, umuyobozi wa Aromagram Limited, ibyo bakora ko igitekerezo cyavuye cyo bakora ibyo bakora umunsi ku munsi, ngira ngo wumvishe ikintu cyiza gufata imbuto bakazongerera agaciro, hakaba havamo amavuta yabara yo guteka, hakaba havamo yabara yo kwisiga, yaho ukongera agaciro nyine ibihingwa. Ikindi cy'umwihariko cyiza no gufasha abantu ku kijyanye no kubavura no kuvura bafite ibibazo bigiye bitandukanye, kubafasha kugira ngo bagire ubuzima bwiza. Ibi byose ni mu kiganiro nyine Ejo Heza, ariko tugira ngo twubake nyine igihugu gifite ejo heza, duhange umurimo ufitiye abaturarwanda nyine akamaro. Mu kiganiro Ejo Heza ngende Sibo Orgene mbifurije kugira nyine ubuzima bwiza, ariko dutekereza ku kijyanye no guhanga umurimo ufitiye inyungu abaturarwanda. Mugire ubuzima bwiza mu kiganiro Ejo Heza.